Ndabasuhuje. Hari inyoni nyinshi ku isi, ariko hari imwe yihariye cyane kurusha izindi zose. Bayita ostrich. Iyi niyo nyoni nini kurusha izindi zose ku isi, ikagira umubiri munini, amaguru maremare, ijosi rirerire n'amaso manini cyane. Nubwo ari inyoni nini, ntishobora kuguruka, ariko ifite ubundi bushobozi butangaje benshi batamenya. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe amateka yayo, aho ituruka, uko ibaho, uko ibyara, ibiyiranga n'ibindi byinshi biyivugwaho. Gusa ntuze kugenda utumvishe icya nyuma, kuko waba uhombye. Mbahaye ikaze mu kiganiro, kandi ntimwibagirwe gukora subscribe, share na comment. Ostrich ni inyoni yo mu bwoko bwa Struthio, ikaba ibarizwa mu nyoni nini zidashobora kuguruka. Iyi niyo nyoni nini, iremereye kandi ndende kurusha izindi zose ku isi. Ishobora kugira uburebure bwa metero 2.5, ipima hagati y'ibiro 100 n'160. Iba mu bihugu byo muri Afurika, cyane cyane mu butayu no mu mikenke. Ostrich yabayeho kuva kera cyane, no mu bihe by'abasekuruza, prehistorical times. Abahanga mu by'amateka bemeza ko yigeze kubaho no mu bice bimwe bya Aziya n'Uburayi. Nyuma y'igihe kirekire zitangira gusigara cyane muri Afurika. Mu mateka, ostrich yagiye ikoreshwa mu bintu bitandukanye. Amababa yayo akoreshwa mu mitako n'imirimbo, amagi yayo akoreshwa mu mirire n'imigenzo ya kera, uruhu rwayo rukoreshwa mu gukora inkweto n'ibikapu bikomeye. Hari ibintu byinshi bitangaje kuri ostrich. Ifite amaso manini kurusha ubwonko bwayo. Ishobora kwirukanka ibirometero 70 ku isaha, ikaba ariyo nyoni nini yirukanka cyane kurusha izindi. Amaguru yayo afite udushumi tubiri gusa, mu gihe izindi nyoni zo zigira tune. Itera ikirenge gikomeye gishobora gutuma yirwanaho mu gihe intare cyangwa se imbwebwe ziyatatse. Ostrich iba mu butayu, amashyamba magufi arimo umukenke. Iba ahantu hari izuba ryinshi kandi zikunda kuba mu matsinda. Ostrich ifite amaso akomeye yo kureba kure, ku buryo ibona umwanzi hakiri kare. Irya ibyatsi, imbuto, udukoko, rimwe na rimwe n'inyamaswa ntoya. Ostrich ifite uburyo budasanzwe bwo kubyara. Amagi yayo ni manini cyane ku isi. Igi rimwe rishobora gupima ikiro kimwe kirenga. Igi rimwe rihwanye n'amagi agera muri 20 y'inkoko. Ingore imwe ishobora gutera amagi 10 kugeza kuri 20. Umugabo niwe urinda amagi nijoro. Amagi afata iminsi 42 ngo avemo icyana cyangwa se ngo iyaturage. Ostrich ishobora kubaho igihe kirekire. Iba mu gasozi ishobora kubaho imyaka 30 kugeza kuri 40, naho izo borora ishobora kubaho imyaka 50. Ibi ngibi bituma iba mu nyoni zibaho igihe kirekire cyane ku isi. Nubwo itaguruka, ostrich ifite uburyo bukomeye bwo kwirwanaho. Yirukanka cyane kandi itera ikirenge gikomeye cyane. Ikirenge kimwe gishobora kwica inyamaswa imwe nini. Hari inyamaswa nyinshi zikunda kuyigabaho ibitero, harimo intare, ingwe ndetse n'imbwebwe. Muri iki gihe ostrich yororwa cyane kubera inyama zayo zifitemo cholesterol nkeya, amagi yayo, uruhu rwayo rukoreshwa mu bikoresho by'akataraboneka. Mu bihugu bimwe ostrich ni isoko y'akazi n'ubukungu. Ostrich ifite amaso manini cyane kurusha izindi nyoni. Amaso yayo ashobora kugera kuri santimetero 5. Ibona kure cyane kurusha umuntu. Ishobora kubona umwanzi ari kure cyane muri metero 2000. Ibi biyifasha guhunga hakiri kare cyane ikoresheje kwirukanka kwayo kwihuse. Niyo mpamvu ari gake cyane ostrich ifatwa n'inyamaswa ziyihiga. Nubwo ifite amatwi atagaragara cyane, ostrich yumva amajwi aturutse kure. Imenya impinduka mu rusaku rwo mu mashyamba cyangwa se mu mukenke. Iyo yumvishe ikintu giteye inkeke, ihita itangira kwirukanka ititaye kureba inyuma. Ostrich isinzira mu buryo budasanzwe. Rimwe na rimwe iryama yashinze izosi hasi. Igihe hari ibyago isinzira ihagaze, akanya ako ari ko kose yahita yiruka. Umugabo akesha ijoro arinze umugore ndetse n'amagi, umugabo agasinzira ku manywa. Ibi bigaragaza ubufatanye n'ubwenge n'imibereho yayo. Ostrich ifite imyitwarire yihariye. Ikunda kubaho mu matsinda kandi ikagira n'umuyobozi urihagarariye. Iyo hari ikibazo, itsinda ryose rihita rihunga icyarimwe. Ibi ngibi biyifasha kubaho igihe kirekire itabura kwitwararika. Amabara ya ostrich aterwa n'igitsina. Ingabo igira umubiri w'umukara n'amabara y'umweru, ingore amabara ajya kuba brown na grey. Ibi ngibi bifasha umugabo kwihisha nijoro arinze amagi n'umugore, naho umugore akivanga n'ibidukikije ku manywa. Ibi ni ubwenge bwa kamere, natural adaptation. Ostrich ibasha kubaho mu bushyuhe bukabije, ishobora kubaho ahari dogere 45. Ifungura umunwa igafata umwuka ukonjesha umubiri. Ifite amaguru maremare afasha gusohora ubushyuhe. Nubwo iba mu butayu, ishobora kumara igihe kinini itanywa amazi. Ibonera amazi mu byatsi irya ndetse n'ibimera, ariko iyo ibonye amazi irayanywa cyane, kandi ishobora no kwiyuhagira mu mucanga. Muri iki gihe ostrich ihura n'ibibazo bikomeye: gutema amashyamba, kwagura imijyi, kuyihiga mu buryo butemewe. Ibi ngibi bituma mu bihugu bimwe na bimwe iba irinzwe n'amategeko. Mu muco wa kera, amagi ya ostrich yakoreshwaga mu mihango, amababa yakoreshwaga n'abami n'abatware mu bihugu bimwe bya Afurika. Ostrich ifatwa nk'ikimenyetso cy'imbaraga, kwihangana n'ubwenge. Ostrich itwigisha byinshi: nubwo udashobora gukora kimwe n'abandi, ushobora kubaho indashyikirwa mu kindi. Imbaraga si uguhaguruka gusa, ni no kwihanganira ibidukikije. Ubwenge n'ubufatanye bituma ubaho igihe kirekire. Ostrich niyo nyoni idasanzwe ifite amateka maremare, ubushobozi budasanzwe n'ubuzima butangaje. Nubwo itaguruka, yihariye mu kwiruka, kuramba no kwirwanaho. Ni urugero rwiza rwerekana ko ubwiza n'imbaraga bitaba mu kuguruka gusa, ahubwo no mu kwihangana no kumenyera ibidukikije. Murakoze cyane.